Ndaje mubanza mwicara, ubundi nze nanjye ngasome. Ariko uwitwa Mutekano Sekidende ntamuvumbye. Ntabwo wari wamubwiye ko ndi buzane n'umugabo, kuko iyo mubona mpagurutse umugabo mu rugo nkamubwira ngo naze arebe mu rugo, arebe kwa papa na mama, hanyuma twahagera ugasanga papa ntawe uhari koko, ubu se arabifata gute? Kwa Sekidende nyine wumva ni imiryango. Umugabo wa hano ni mudugudu. Oh, ah. Yakurura n'isi yajya gutya ikiruka ko muri aho mupfapfura biragukura. Ubundi nahisemo neza. Icyakubwiranye. Nahisemo neza. Imana yakumaye iragahora ku ngoma. Nk'ubu nagiye kubona mbona unzaniye ingutiya nziza. Warabibonye? Nta n'amahuriro y'abagore b'ino muri Kekero ntawayibona. Ehe, ubundi igihe bihe niyo nama, ariko mwanzirikana umugore. Ongera umwe. Akira kwisi. Ariko umutekano. Akira mutekano cyihorere. Na Humura, igira hino mugore nkunda, ijya hino hato n'inzoka itaza kugucamo kabiri turi kumwe twagenda. Soma usubire usome undi musa, nitugenda tukajya hariya rero kwa Sekidende turanywa. Uruwawa ruraryoha, sinzi ikintu Imana yashyize mu rwagwa ngo ruryohe. Harya ubundi ngo kwa Sekidende habahe? Sinzi ngo wa mukobwa waho umwe muremure ungana n'udushoro ngo wagiye ngo za Kigali. Ibintu muba mwagiye mutega abantu koko, ubu ngubu njugunyira igikarayi n'umubare none bya birozi byanga bajya birirwa bababwira ni ngibi ma ibi ngibi muba mwagize umuhungu wawe uzamugurira ikote dore. Ako gakwe. Yirirwa yambaye ubusa, yirirwa yanitse ibitwi gusa. Ako gakwe. Ubundi wakubise. Ijambo nakubwira ari Mama yavuka mbwira wakigoryi. Umva se nyacyo, ceceka gakwi, ijambo nawe narakubwira urarije. Kubura umutekano se birankanga ngewe. Eh. Amakuru yawe namaze kuyamenya, usigaye wiba n'ihene. Kiriya kigore noneho n'ibigutiya kizaguhitana. Ngaho ujya kumfunga niba nsigaye n'ibihene. Papa, si ureba. Ariko jyewe. njye mfite ubushobozi bwo kugufunga. Ariko ufunga ufunga. Gakwi. Wahereye kure iki cyana cyawe. Gakwi si gakwi. Uru rucucu. Papa, si ureba. Tujye kwiba voka. Nzibaho nzibaho. Papa, ubundi. Nimanure voka iyi mbwa izitwara izitari zirya. None mwarangiza mukirirwamo mubwira ngo ibintu byose ni gakisi nke. Ngani murekurane nababonye. Ariko ubwo nawe nabibonye, kiriya kigore n'ibigutiye kirakwicira mu kirori, wibeshye ujyeyo. Nta kibazo mfite. Wibeshye ujyeyo. Ngiye kwigurira icupa hariya, noneho ngende meze Ukuntu neza. ufite umugore Turajyana. mwiza. Urumva? Do ngo murajyana, subiza igihugu cyawe. Noneho guhaha ubyihorere, wambare neza tujyane. Yambare neza mugire ikiza, arajyanira ikoti. Gakwisi, umva. Cyangwa nkubwire. nagutwerereye. Azi papa kubita. Mbabwire nyashya nawe Gakwisi, ubundi Gakwisi ko kwirirwa uzenguruka muri keke birirwa bagushinja ubujura. Igisambo. Ceceka nawe, nta jambo nakuhaye. Wazaje ko ntari umukire cyane, n'izi dodo twazisoroma tukazisangira. Tukibana. Ubundi reka buriya mutekano ibyo mvuga ngo niwe mugabo wa mbere muri uyu mudugudu witonda, niwe mugabo wa mbere mwiza uzabe na mudugudu. Ushaka ucumbikira ibisambo. Ceceka. Nta gicucu wajya mbabara. Igisambo se ngende igisambo. Barakubwiye ko ugomba kugira discipline. Nigorata. Cyangwa nzagufunga. Ako nubwo mbabwira mfite ibibazo, ariko nta kibazo, ndajya muri kiriya. None se sinaye twigumira angahe? Eh. Fungura tuye kwiriye bya byinga. Ikintu twabana. Sinaye twigumira angahe? We wigumira aha, ariko muze. Na kiriya kigore cyabihe n'ibigutiya nikinagukubita none nanjye nzanagufasha. Niyo mpamvu ngomba kubajyana mu cyaro. Reka nigendere, ndeka mbaye n'urufunguzo, urumva kandi. Tuze natwe tuze mu kirori. Namwe muze mu kirori, ntimugire ikibazo kandi. Pe. Ndigendere. Urakoze. Mucunge urugo. Ye. Acunga urugo saho ni iwabo. Wabyumvishije? Bagenzi bawe. Nzibaho. Wabyumvishije meza urufunguzo ngaho. Ntabwo nguha. Bambwiye ngo ucunge urwa Ntabwo nguha. N'ikote ryanjye rinsubiza. None baravuga ngo Se uva mubwire iri wabishonda umukara. Mubwire wa gicucu. Buriya rero n'ibyihene. Ibyihene. N'ibyihene. Bwa bujura bwawe. Ziba mbanze mubwize ukuri. Kandi ushaka ko nkubeshya ndakubeshya. Ubu tugiye kujya tubana. Niyo mpamvu nagomba kujya nkubeshya. N'ibyihene. Kandi iyo hene nagiye kumva ku makuntu bari kuvuga. Numva ariya cya kigore cyo kwa Nuza cyo kwa Bihehe. Kimwe cyambara ibigutiya kimwe cyambaye n'ibintu by'ibigofero. Bakaba bakubise papa bamutuka ari wowe uyifite. Banza ibyo wa gicucu. Ngeze ku banange bayinyibye. Ariko ndi gukeka yuko ishobora kuba yagiye muri kiriya kirori. Ahubwo wereka mwereke ibintu tugiye gukora. Ngo turayirirayo. Ehe, ceceka mbanze nkubwire. Nemereye Bihehe yuko nibwamufashe kubanza kureba nimba uruhu ari urwanyu. Sibyo? Mubabare twitware neza. Bite musore? Ni sawa, ni sawa. Ese ko ntakuzi nta kandi ari jye mutekano mwina uruwahe? Kari inkuru ndende. Dore ntamenye cya gisaza cy'intango ni cya mudugudu. Buri kiro bitekerezaho. Natwe tukava. Natwe tukaba gashoye ko yagiye dore nsigaye nambara ikote rye. Ago. Dore nanjye wakwitu. Iyi ntabwo ikubereye, iyi ntabwo ikubereye. Ambara iyi ngiyi turebe. Iyi ntabwo ikubereye. Yambaye. Yewe. Ira nyine ngo turayijyana gutya. Iyo ngiyo niyo nziza aba ariyo wambara. Iyo ngiyo aba ari ugenda wambaye. Hey, iyi ni design. Na kano gashyiremo. Akoze wayawore muri ame byoma wowe. Wowe gira wambara iyi ngiyi urayibona. Iyi ngiyi bayita design iranafotora wakigoryo. Abanyakigali bakubona uyambaye. Baraguha n'amafaranga wowe. N'abanyamerika bajya bazambara. Yes. Asi inkweto ya so none nayimfatamo na ariko si yanyemere kumwana. None sasa neri kote nari kwambura. Akira ni kote. Ngo niryo ndambara. No kubira. Yes, yes. Yes. Ntabwo ncukara. Yes. Oya iyi pantaro yo oya ipantaro yo nta kibazo irakubera. Nayo nyijyane. Oya irakubereye uyijyane iyo yigumanye. Yes, ubu none twagiye sasa. Ndandiye ndi umusirimu nanjye. Sasa ubu none reka nze muri ku buryo bwagiye wambaye. Haguruka manze ndebe kuri umusirimu. Hey! So oya uyambaye nabi. Hinduru. Hinduru uko nguke iragaragara nabi. Kirimo hano imbere. Mwambaye. Yes. Ubwo nyine bagatwara turakarira. Turakarira. Oya ndayitora ngarutse. Buriya kubera ko izi moto zibaraza abantu ba kera ziba zifite rebye. Uri kubyumva? Reba ukuntu wambaye neza. Iki ni igisirimu. Yes. Uri bwabone noneho. Mu ndani iciye mu wa mbere. Kubera ko ngiye bazi ko ndikirana muri shyeshyero. Niyo mpamvu n'ubu najya niyambara kugunda nta kibazo. Nundi agira ngo none ngiye bakimbona. Ewa kuno gusa. Vuga ati ndi kumwe nande. Uri kwibona. None mbaza dore reba hano. Yemwe kwa Sekidende ni Gakwisi. Vuga ati ndi kumwe na Gakwisi. Ikindi kintu ntuzane iby'amagabo menshi. Abanyakigali ngo ntabwo bakunda abantu bavuga. Ikindi ibiryo byose bari bwagwe n'ibyo uri bwajye mu gikoni. Kakaginga kansovu kakandi karatuye inshuti. Kwendereye sasa. Ndabanza. Ariko se reka duce munsi y'urugo cyaso giciye aho ngaho. Bafaze cyaho uriya ko ari umutsinzi karabo. Jye mbere turebe kwambaye. Nase ubwo uragicucu uragenda umeze uko nguko. Kwagiye. Uri kwibona? Yes. Erega uriya yarasaze. Reba nk'ubu nanjye yaramamagaye ngo afite ikirori. Ariko ubu ntanamubuze no kuri telefone. Ikirori cyo kirahari da. Ikirori cyo kirahari kuko twashebye ibintu ari kumbwira. Noneho tugera inaha bwa mbere. Nagiye kubona mbona tugeze harya hafi yo nyine kwireba. Ah ndakirambwiye ngo mwemba ngo kigiye kurangwa umutekano. N'akanote ka 5 nyine nabizi nyine mabuja ari yakamuhaye. Rwose ndakibona tugeze harya kwirembe wabo n'inote ya 5 mu mufuka. Iya ndacyabyimbye. Apo tumwihorere. Ndavuga ati noneho dore jewe ngiye muri cya kirori twikomereza nyine ubwo ngubwo. Niho kwa Sekidende niho numvaga nawe niho harugiye. Nanjye niho naringiye. Reka dukomeze noneho. Ugudu w'iki gihe nawe. Izi cyabaye. Ayo numvise ngo ni ka gakobwa kaho kakandi karekare kagiye ngo za Kigali ngo karaza kubasura. Iyi kakari kareshya n'umusiga. Uzi koko bavuze ko Akira soma. kashatse n'umugabo, ariko ko Menya barakize, sinzi, nja kumva mugore mwiza ukibasura. Kamagaju, wansiga, wanogereza, wanyambika amagutiya meza, bodaboda zisa n'izawe. Nawe Uri wabibonye? kunyumva? Nja kumva ikibasumba. Umenye ko wanzanye nk'imbwa bagenda bashoreye. Ngewe ntabwo nanjye najya iwacu ngo bimbere. Subizaho. Sinakuzanye nawe uri urudodo, ntutangiye kubyibuha. Ntiwazanye bino by'inyuma bigenda bidedera, none hari ikindi ushaka? Urwagwa si ndubura nkaruzana tukarunywa. Komera, komera wa, komera, komera, impore, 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 impore. Ntankoze karangwa. Impore. Narakubwiye. Ashyira nguhagurutse, mugore nkunda. Nubwo wampagurutsa, jye sinasinze, urumva? Uhumura. Nakubwiye ngo abana bo kwa Sekidende baraza bagere mu rugo iwabo, urumva? Humura. Urumva, nakubwiye ngo baraza bagere iwabo, urumva? Njyewe ntabwo wigeze unjyana iwacu ngo batubone. Nuko se ntari mwiza, nuko ntari umugore umeze neza, ntabwo nakunyuze. Noneho wanyweye ibiki, mugore nkunda? Wanyweye ibiki ko twavanye mu rugo tumeze neza, tuvuga ngo tugende tunywe icupa, nitusoza twigiye mu rugo amahoro? None ibyo utangiye ni ibiki? Uyu munsi nigeze nywa njyewe? Cyangwa igihe najyaga kwihagarika wagiye baguha igikombe urimiriruza kamaga. Reka nkubwire rero, mugore nkuru, ibyo utangiye. Umwana w'umuceba, ndakubwira nkubwize ukuri, niba nanjye utanjyanye ngo unjyane iwacu, n'aba bakoresha ikirori nk'ababyaye umukobwa. Urwagwa ruraryoha. Ubwo uratangiye bihehe? Sinzi Ikirimana yashyize mu rwagwa ngo Uratangiye. ruryohe gutya. Bihe, bihe. Karabe, mugore nkunda, ikibasoma mu bagore bakikira. Ngiye kugusiga nigendere, ndanywa njyenyine, ndataha ikirori njyenyine, ndavamo k'uyu mugabo uzanjyana iwacu. Wowe ubwo ngubwo ibyawe na ba mabengeza bawe ubimenye. Wakuye ibiki? Ubimenye mwe. Ninde mugabo wasimbura? Nta mugabo wabona waguhahira urwagwa nk'urwo nguhahira. Sinakugura igitenge ejo buri, reba, sinakugura izo bodaboda. Naracyambaye ndakambura data, barambwira ngo cyitwa igishurashuru. Ntacyo nakwambara, ntacyo nakwambara, ntacyo, ntacyo. Umva nkubwire, kiriya gitenge nagiye mu isoko, abacuruzi barambwira ati iki gitenge ucyambika umugore akaberwa. Uzi ukuntu bacyita? Bacyita musazi. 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 Twigendere tujye mu icyo kirori. Nakubwiye ngo aho kugira ngo nambare icyo haguvuze ngo ni igisazi, aho kugira ngo nambare igitenge cy'igisazi bacyita musazi. None ni ukubera iki wa musazi wirirwa atoragura amashashi hariya, kuki utakimushyiriye? Wabonaga ndi we. Niyo mpamvu bihehe, niyo mpamvu nkubwira ngo ntabwo ngewe ndiswera hasebusa. Uko wakabigenza kose ndagiye. Nzarikorera ndi nywera. Zana ubundi ngende nanasomye ngasome. Nzarikorera ndi nywera. Ntabwo nzambara musazi. Ye nta mugore wayantumye. Ntabwo nzambara musazi. Ye nta n'umwana wayantumye. Urwagwa ruraryoha. Mugore nkunda, reka nkubwire, wagenda wagira nzarikorera ndi nywera. Ye nta n'umwana wayantumye. Karabaye. Akaga bitesha. Uraho bihe. Uraho sha? Yego. Bimeze bite? Meze neza, ubu natinze, ndimo ndihuta, ngiye hano kwa Sekidende. Urimo habaye urihuta? ibirori. Dore ni nanjye uri ku cyokezo rwose, habaye ibirori. Wowe icyokezo se? Ngo nibyo mucoma. Mbese wabaye mucoma rya? Amaye nakuba data. Yego mani, izi amashuri nize kugira ngo mbe mucoma. Bakabura kugucoma ngo uraba mucoma. Ubwo se ucoma iki? Mu bitene vuba vuba, nkahita nyotsa neza vuba vuba rwose biryoshye. None nyine. Sha, ntureba wowe ubaye inkoko. Kajye mu birori. Wowe ubaye inkoko cyangwa ihene? Wowe nakurya rimwe. Amaye noneho bihere nawe noneho. Ubu Rimwe ubwo urazi. Baba we, bihe. Nta makuru ufite ahubwo we, ahubwo urimo uraninza. Reka Kamagaju ngende. ambyariye umwana nk'uyu nguyu. Kamagaju nka data none. Ese wanasinze noneho? Ntabwo nasinze. Kandi mbibona. Ntabwo nasinze. Mbibona. Reka Mbibona. nkubwire. Harya ngo ugiye? Ngiye kwa Sekidende hariya ku cyokezo, habaye ibirori, wa mukobwa wabo w'i Kigali yaje kubasura. Yaje? Yaje rwose, yaje yashatse umugabo. Ubwo se Yaje kubasura. uracoma koko? Jewe ndakubwira ihene nokeje. Ihene nokeje n'abahehe bose barayirya bakagira birahira ati kwa Sekidende koko bafite mucoma koko wize amashuri ya mucoma. Ntakumira. Guki ahubwo wowe Yampaye urimo nka saa uraninza, njyewe reka nihute. Ye? Reka nihute ahubwo nawe uze kuhagera. Reka nkubwire. Reka nsutame kugira ngo tujye. Ufitanye isano irya Zakayo. Zakayo urabuzi? Zakayo wawe undi wuriye igiti cy'umuvumu? Eh. Uriya nyine. None se muravuka? Zakayo buriya rero, aya ariko ngiye kubeshya naba nkubeshya, ntabwo tuvukana. Ariko basobaje iminwa. Byashoboka, simbizi, nanjye nabonye data ubyara, simbizi. Reka nkubwire rero wa mwana we. Ndakumva. Uzaba nutaha Ndakumva ubaze rwose. so, urumva? Urumva? Ego. Ubaze so ati ubundi uvukahe? Uvukahe? Ati Zakayo nta kintu dupfana. Zakayo nta kintu dupfana kuko tureshya. Okay, ndabimubwira. Ubimubwire. Ndaza kubimubwira rwose. Ngaho kanihute njye ku cyokezo ntarebe. Ngaho gera. Sawa. Ariko ujye ucunga batazagucoma. Oya, nta wacu. Uko ureshya neza ni buhene. Reka nigende, ndaje mu kanya. Reka nanjye naje, humura. Barikorera ndi nywera. Twaherereye. Bite madamu? Abana ntabwo mbazira, we wagahungura uwo kwana. Wasinze ariko, wajya unywa inzoga nkeya, wajya unywa izo ubashije. Sana Aka ngufashe. karasa na ka gakobwa ko kwa Sekideni neza pe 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 pe. Ca yarakubyaye Sekidende, yarakubyaye. Uzi ko utamenya ko wakuriye hano mu cyaro? Aha wirirwa bakwicaje, unyara aho ugeze, unyara aho ugeze, unyara aho ugeze. None ndebera ubu bwana muri kumwe se ni ubwahe? Cyangwa ni wowe bavuze uri buze kwerekana umugabo? Aho si we bavuze? Se wavuze makeya aho wavugiye wahereye, ubundi amagambo yo muri sekero ntajya ashira. Ariko barambwiye ngo singira discipline. Yewe, ntayo ufite. Nawe ntayo ufite, ngo uvuye i Kigali. Ese madamu, kuko ukunda kunywa cyane, nta mugore usinda? Zana ngufashe. Ngo usomye ahubwo. Oya, ntabwo tunywa ibigage, ibyo bintu bizagutera indwara. Urabona biba bitakuyajisha ubwonko. Mama wawe yarashyiriramo akandi ngasome. Ariko chérie, Ngasome. abagore b'inaha ngaha ni uku nguku mumeze, mutinda Ababo kunywa. bose ni abasazi. Umva nkubwire umukecuru, zana ibyo bintu mbikujugunyire, dore wasinze. Genda ukabikuraza kongera nimugoroba. Habe na bihehe washatse nabihenda kamwambuye ngo ni we wa mwana we. Amahirwe. Ariko Abantu b'inaha ngaha ni uku mumeze koko. Mukecuru, ngaho genda, humura, uze kongera urakongera nimugoroba. Rekeraho rwose, rekeraho. Ugira. Ugira urwagwa ruryoshye. Ugira urwa Ndaje mubanza mwica. Ubundi nza nanjye ngasome ariko uwitwa Mutekano Sekidende nta muvunyi. Twabonye abashyitsi noneho wa mukobwa wamba agaswi uyu munsi yaje noneho umukunda ujya pe abakozi kwabo uyu munsi nta muceri turya kwa ndawujya pe. Mbese ubu mabuja ndwakora n'inyoza ubundi kugira ngo mabuja hasi nkoze n'inyoza mabuja yansa nkora ubugoryi akanyamagana noneho yahita anyenyeza iy'agakara ngasubira mu ruhango n'amata. Bya byambo nturabirangiza ko ariko igihe uba wogereje na n'ubu ntabwo urabivamo. Gira vuba dore ba bashyitsi baje badasanga uri mu byombo urimo urateragura ibintu hejuru. Gira vuba kandi dore andurura ibyo byose ubijyane ugende wowe ujye muri dushe nanjye mbe nteka. Mama. Ma. Mama. Sundi mama ari. Mama. Ma, ngwino nkubwire. Sundi ko wadusize. Ndakumva mwana wa. Ngwino nkubwire. Reka mba ndi mu gikoni akazi kanyishe. Naho ubundi na papa wawe aba ari we wari kumfasha aba yagiye. Ese ma ubu uri mu gikoni? Ndi ibintu ego. Mba ndi mu gikoni ari ngiye guteka. Heruka gutara kungukera. Yese mwana wanjye ko turi mu cyaro. Ariko cyakoze. Umva Kigali ha umeze neza mwana wanjye. N'umugabo wawe. Nabonye umva mfite umukwe mwiza pe. Ese kari agakobwa mwazanye ko nakahe? Uriya ni mushiki w'umugabo. Ni muramukazi wanjye. Mumeze neza mfite umukwe mwiza nishimye. Abantu noneho muri Gashyekero. Barabigukumbuye rwose nanjye pe. Ariko rero abantu bo muri Gashyekero bambabaje. Kugira ngo ubone uriya mugore w'umusinzi ntangire mu nzira nsebye imbere y'umugabo na muramukazi wanjye byambabaje. Nuko babaye mwana we. None se ibaze nanjye ubwanjye baza kuntera hejuru ngo mfite umwana ngo w'i Kigali ngo narakize. Umva cyakoze abajya babivugira ukuri mwana we. Meze neza. Bihorere ni ishyari bari babona iki ahubwo se ma papa ari hehe koko? Papa wawe yagiye ngo akuriye ngo niyo ngo ari amakoperative. Niba ngo ari amakoperative y'amagare ngo niba ari ibiki simba mbizi mwana we. None se mama ntago mbabarumbwire. Ntabwo rumbwiye ko ndi buzane n'umugabo kuko iyo mubona mpagurutse umugabo mu rugo nkamubwira ngo naze arebe mu rugo. Arebe kwa papa na mama. Hanyuma twahagera ugasanga papa nawe uhari koko ubusa arabifata gute? Nagasuzuguro ni. Ndeka mwana ndeka rwose ubu nanjye yabimbwiye numva nkubiswe n'inkuba ntekereza ukuntu umukwe wanjye ari bwinjire hano ntawe uhari ariko iso aba yagiye do umva mwana yaranzengereje wibaze yuko nanjye nakubiswe n'inkuba kubona yagiye koko. Ikintu maze kubona rwose umva ababyeyi banjye nta gaciro mu mpesha ari aho nashatse nta gaciro mu mpesha. Ubu kuba nubatse ni Imana yo mu ijuru nyubakiye. Data wacu yaraje mama babarumbwire antesha umutwe aransebya ku mugabo araza ajya mu bikona arya imineke y'abakozi atongana na muramukazi wanjye urugo rurashye umugabo wanjye yarumiwe ari data wacu yankojeje isoni. Yankojeje isoni ariko noneho muramukazi wanjye kunaba mpinga ansuzugura abwira umugabo ngo uyu nguyu yose wamukuye he ngo n'ubundi ngo mwahuriye ku muhanda urumva ngo yankuye ku muhanda we. Noneho reba n'uriya mugabo waje ngo ni data wacu araza noneho byose arabyisha. Ubu muramukazi wanjye nsigaye ndebera ku rutugu ndihanganye kuba mu rugo. Ariko koko umuryango noneho nashatsemo hari so wanyu hari so umva bose ni bamwe mwana ubu ntiyakagombye kuba yicaye ayo makoperative yitwa ngo yagiyemo aruta umukwe wanjye waje ahangaha. Si uko se nyine ni kwa kundi nyine mugenda mutantesha agaciro. Ubu ahantu nashatse ntibazanyubaha n'umunsi wa rimwe. Umugabo yakubaha atabona abantu bagusuzugura kuriya biwanyu. None se mwana wanjye, Muramukazi wanjye uri hariya. Ntagize cyakoze yaguze ibyo kubakira, nta kindi rwose aragenda. Ariko mwana wanjye ndakubaha, urabizi ni wowe mfite na barumuna bawe rwose, urabizi ko nkubaha mwana wanjye. Mana kundi nyine ngomba kwihangana, sibyo? Gusa nyine ntago nari nzi ko ari uku urugo rumera. Ubu nanjye ndimo kugenda mbyumva. None hari muramukazi wanjye abambwira ngo yego ko utabyara ibiki n'ibiki, ubu imisonga afite ni myinshi. Mba nahinze, mba nahiriye inka, mba nagize nirukanse mu mahene, umva nanjye ubwanjye mba numva nenda gusara mwana. Sha mama, ubu ndeba mfite agahinda, narababaye. Ubu mfite nubwo mba ngenda ubona nsa neza, ariko ntabwo uzi agahinda mfite mu mutima. Hari muramukazi wanjye uri hariya amereye nabi, ahora ambwira ngo hewe ngo ntubyara, ngo n'ubundi ngo wagira ngo nyababyeyi ngo bayigukuyemo, ambwira amagambo ankomeretsa umutima, ambabaza. Umugabo wanjye gusa usibye nyine akambwira ati humura sheri uzabyara n'iki, ariko imiryango iri hariya kuyibamo ni ukwihangana. Njye hari igihe mba numva byanananiye, nkumva n'urugo nanarureka. Ubu ngubu namaze igihe kinini mvuga ngo n'umunsi nzakubona nzagutura agahinda kanjye. Mwana wa, umva ingo nuko zubakwa, noneho ingo z'iki gihe umva niko zubakwa. Abazubatse twazubatse kera, ariko uko mba mbanye na soko ubu kubona si ubu kubona, narihanganye ndabarera murakura. Ubu washatse umugabo niko zubakwa rero. Shama nimba ari kuriya bimeze rwose ngiye numva wapi. Oya mwana wanjye, numva wapi nasi ubundi kumbana n'umugabo ubundi se kuye kinatwita koko. Icyambere ni uko uvurije muri gashyekero kungaragaza neza mwana wanjye. Umva ihangane, ceceka ceceka, nuko zubakwa, ceceka, ihangane ihangane. Ubwo barabo bari mu ndetse. Ihangane mwana wanjye, ihangane ihangane. Yego Geoffrey. Twahageze rwose amahoro. Icyo kunywa se? Sha, kunywa agafanta rwose, ariko hari ubushyuhe buteye ubwoba. Kunywa agafanta gakonje pe. Hari ubushyuhe buteye ubwoba, n'umupira nawiyambuye n'ikota rwose, reka reka. Ni heza kabisa bya hatari. Hari imyungu, ibihaza, amateke n'ibishyimbo rwose. Ni ahubwo ndashyira mu modoka ndapakira ndakuzanira. Ntabwo ihagera urebye twayishyize ahagana hepfo ku muhanda, ariko ntabwo ari habi cyane, ni heza rwose, nahakunze igihe. Hari n'ubuzima, hari ibiti, hari ewa, ni ibintu nta kibazo kabisa. Ni heza nta kibazo nyine. Sore gato numva hari abantu bari gukomanga. Yego Mudugudu akurongera nimugoroba. Makuru ki boss? Mudugudu ko mbona bimeze neza. Amahoro boss. Komera patron. Makuru. Ni meza. Bimeze biti nahangaha? Bo inaha ni neza nta kibazo kabisa. Twe twari tuje dukurikiye mudugudu. Ndikubona kwa Sekidende nyine urumva ni imiryango. Umugabo wa hano ni mudugudu. Ni ibiryango nyine ngenje kwinywera, ariko ninjye mutekano we. Niwe mutekano. Kabisa urasa neza. Uri umusirimu rwose. Umuntu w'umuyobozi, abayobozi turabubaha buriya. Urabona ko unasobanutse iki cyaro rwose kuba kibereyemo umutekano, urumva ko hari umutekano inaha. Umva ninjye mutekano inaha, kuba turi mu cyaro nta mpamvu yo gusa nabi. Twaje gutaha ibirori muri Shyekero. Urwagwa ruraryoha. Wa muginga. Urambuye iki? Umuceri ntiwamese. Ni karibu. Komera patro. Mukomere. Mukomere. Utarwagenda neza. Ibyo wigira byose ubanzure mu gikorere ko yaheni irimo. Kuva boss yaje boss. Amakuru kisi. Unywa fanta se? Bibiri sinyamenyera. Bose ufite n'amafaranga pe. Usanga abandi mwicare hariya nta kibazo. Urakoze. Mwicare nta Banyita kibazo. Gakwisi. Gakwisi. Amakuru ukize Gakwisi? Amakuru ni meza. Ako ni agafanta mugendera urabaha akantu mushobora kuba ndabona mutabasha ibintu by'imitobe. Ibyo ngo ni ibibyimba. Aba gahiye rwose. Umva Kado. Kadogo. Zanira fanta bano hantu babe binywera. Si wayizanye se? Ahandi hepfo ntiwayibonye. Turazinywa. Banguka nta kibazo gatoroka babe binywera. Rwa ruhura rwibuka. Uzi ko wambaye umutekano asabuze kuba ari umujura. Nywa. Rero bwa mbere ngiye kunywa fanta. Reka. Ye. Iyo ya mbere ni iyo ya mbere. Bangukana sha. Zakayi wemereza rimwe sha. Barandeba ngo nasinze inzoga zishizemo. Namenya amakuru yuko ihene yanjye ariyo baririye aha ngaha. Baranyizwa n'iki? Mutekano ayigurishe narangiza yigira karaha kajya hehe, yigira karaha kajya hehe. Iby'inzoga biravamo, iby'inzoga biravamo. Buretse gusa agakoni ko nagashyizemo, ngiye kuhatwika mpatwika umuriro waka. Buriya bati kwase ikidende biratana. Buretse ubu ngubu abantu bose baze barebe, umva bararata ngo umukwe wabo yaje, ntibabindateho, umva kwase ikidende.